Three people you should never shout at. One, your parents. Two, an elderly person. And three, me. Yes, don't shout at me because I'm not your mate. Nkwakiriza iki? Umuceri. Ati ndi n'umuceri, murota murya mwebwe aho muri wose. Navuga icyo ashaka. Ubwo se basi iyo urya wipfa kurya agafiriti? Ese agafiriti twaba twagakuye koko mu rugo? Uzi ko ifiriti tuyirya ku munsi Inyama mukuru? Se kuki murya nabi kandi mufite ibintu mu hene mufite? Ntimushobora kubaga ihene? Ntabwo wayikora, aba ari iy'ababyeyi, na kandi ababyeyi batabishaka ntabwo Yambereza. wayikora. Imbereje igikapu gatoya, umufuka. Umufuka we ni uwanjye. Nareba izana umufuka oya, ariko iki? Yashyize kwambara. Sanze mama yagiye.